Muko, wampaye nimero? Nyine muko, ndashaka nimero zawe rwose. Uvuze? Nshaka nimero zawe. Ahubwo se ni zeru kangahe? Ni zeru kangahe? Zeru karindwi kangahe? Urazishakira iki? Nimero zawe se? Eh. Urabona nyine ngewe hari igihe nko ku kazi nyine urabizi ndi umupasiteri. Iyo banyanditse nk'umuntu nyine ashaka nyine nk'akazi, kandi ako kazi karakomeye. Nagira ngo nyine nzi kurangira akazi, ariko nyine na nijoro ndashaka ko tuvugana nyine nijoro. Nyine urazishakira iki nimero zanjye? Nimero se? Ngiye kumbwira ngo uri umupasiteri, ntabwo bindeba. Nimero? Nimero se? Reka njyewe nta nimero nshaka, njyewe nta nimero nshaka. Ahubwo se ni zeru karindwi kangahe? Ese ko nazi ko nkubwira ngo urazishakira iki, ukambwira ngo nazi? Oya, ntabwo numvise neza. Ahubwo nyine urabona ninyize ngo urambwiye ngo turanywe amazi hehe. None se muko, ko mbona rwose ufite utuzuru rwiza n'utunwa rwiza. Njyewe buriya rero umukobwa ntigesha nikundana n'abakobwa bameze gutyo, bateye uku nguku rwose. Niyo mpamvu narakwitegereje ndavuga ati ntarwaye nimero zawe rwose ngo njye nkurangira akazi. Urabizi ndi umupasiteri, ntuzi ko se ndi umuvugabutumwa muri kariya karere k'ubutumwa kacu. None se urambwira ngo uri umupasiteri, ujya ngo ngufashe iki? Njyewe buriya rero na Matayo rwose, buriya nta bitabo ntazi gusoma. Njyewe Njyewe wimbwiriza nanjye ijambo ry'Imana ndarizi, mbwira icyo ushaka ikikugenza wigende. Ubundi muko, banza umpe nimero. Wambwiye ko nazi ushaka, wari kumbaza iki? Hmm? Eh. N'ubundi amarezi aragiye, ariko mukuntu nyine ndashaka Ubundi kumbwira. si telefone yawe ni bwoko ki? Iyi telefone se? Oh, no, no, Zimwe za no, Airtel no. zaje vuba, zimwe zigura 25,000. Ma? 25. Iyi? Iyo ngiyo rero niyo dukoresha mu buriya mu bavugabutumwa rero, niba utanabizi. Iyi ngiyi iba ari OG ya dore ibara n'isaha. Ubu ngubu ibara isaha. Have no fear. None se muko, wambwiye ukuntu witwa rata ko ngenda nakwikunda? Mbese ubwo na nimero urazibona, utangiye kumbaza izi se mu bundi bite byawe? Ninde wapfuye ninde? Nimero no, no nimero, harya ngo ni zeru karindwi kangahe? Ni zeru karindwi kangahe? Ariko ibyo tubireke. Ese muko, abizi nyine bundi buriya umuntu asomye Bibiliya, siko Matayo umutwe wa 55 avuga ngo buriya abahungu nibo bakunda mujye mubaha nyine urukundo, munabisanzura. Urabizi ko gusomana atari icyaha, gusomana buriya ntabwo ari icyaha. Rero iyo buriya niyo umuntu agukunze ukamwemera urukundo ntabwo ari icyaha. Ariko nyine urabona njyewe nyine muri make, urabona, ariko wanze kumbwira nimero zawe mukobwa, akubwira akazina kawe. Siko numva ufite amagambo menshi. Si amagambo, abana b'abapasiteri rero tujya amagambo, niyo mpamvu twinuba. Abana b'abapasiteri nk'aba ngaba tuba dufite amagambo, kuko iyo turi kwigisha ababwiriza turababwira we. Ese ubwo wakwigisha umuntu agafata, uravuga ijambo rimwe nunarisobanura ukarivaho ukajya kuvuga ikintu kimwe nyumva. Harya mukuku kunamariza ariho iyo agiye gushaka amareza bigenza gute? Ese ko izo telefone arizo mukoreraho ubutumwa? Nyine urabona mukobwa, ngiye rero rega n'ubundi habaye no service, niyo mpamvu rega buriya nta n'amayinite. Buriya njyewe ariko nanakwikunda, buriya njyewe rwose nakwikundiye. Urabona mu buzima nyine niko biba, bundi biba bimeze mu buzima, niko biba byesitaye iyo umuntu amukunze nyine, urabona ukuntu umuntu abigenza nyine. Ese garafure, uzi ko wa mukobwa wateye inda yaje mu rugo? Iki? Wa mukobwa wateye inda. Njyewe pasiteri, njyewe. N'ikimenyimenyi, ndetse yaje avuga ati nutamujyana. Reka tubanze twumvikane, ngo yaje mu rugo? Yaje mu rugo n'ikimenyimenyi, noneho yaje avuga None ati se kari benshi arasa gute? Eh? Kari benshi arasa gute? Wa wundi w'igikara. Ntabeshye se? Ntabwo nkubeshye, n'ikimenyimenyi yaje avuga ati nutarumusohoramo ntabwo ari buhave. No, no, Atari no. no kwa Wowe sesha. noneho umusaza aranyica, sinzi ko ndi umukire. None se papa w'ibuno ntiyarakaye? Uzi ukuntu yavuze se? Umva petit frère, rero wowe bugiye gatonya, noneho ndaje mumusange, noneho ubeshye uwo mukobwa ko nagiye ku kazi. Nategereza mukabona arabyanze ko agenda, mubwire ko ampamagare kuri telefone, ndamubwira aho murangira mpite mwihisha. Genda ubinkura umuti wizera we, genda nyine umutere imirongo njuka, ndabona ndazizi. Noneho njye ndaje mu kanya nyine, ndahita mubeshya kuri telefone yuko nyine hari ahantu Kandi ngiye. mbonye uri kumwe n'ikiraya. Uriya rero ntabwo ari ikiraya, uriya rero ni akana ndi gutita muri ino minsi. Kariya niko ndi gutita muri ino minsi. Mubwire ko umbwiye yuko ngo ngende, ngo wagiye mu kazi. Ko nagiye mu kazi nyine, noneho njyewe nabona ntinze ampamagare, ndamubeshya noneho ko ndi muri hoteli, naza asanga ntabwo mpari, ite nigihite, noneho ite nigende. Niko ngiye kumubwira ko ariko wambwiye. Ubu bari kugenda mukamubwira ko ariko nakubwiye. Buriya uretse kuza gutesha abantu umutwe, buriya bavuze iki koko? Hano yanjye njye sinzi abapasitori b'iyi minsi. Uraho muko, ni wa nkomeye ko umuco utaracika, nyamara wanyangira da. Umeze neza se? Sanzwe uri kwivugana, nari nibaje ikiri kubigutera byanyobeye. Twaba turi kuvugana kuri phone, ntabwo nari kwivugana. Iwanyu se muraho? Nta kibazo. Zavuga zarahiye se? Ninde wapfuye ninde? Se papa wawe ari aho? Siko mbona ukora ukanyishikuza bite byawe. Ushaka iki? Rega ntacyo bitwaye muko, ushaka wananyikira nta kibazo da. Nyine ushaka iki? Ireza. Uwo umuntu yaza gufata atakubwira n'icyo agushakaho ukamwemerera. Ese kuba nziranye naso ndi kukubaza ngo uzaba kazarahi iwanyu baraho byo niba bihagije. Uziranye na papa ni ngombwa ngo uzikorere ibyo ushaka. Rero reka nkubwire icy'ingenzi mukobwa mwiza. Ubu ureba ngiye naragukunze nakubonye muri karitsiye numva ndakwifuje, ati uyu mukobwa ntamuganirije ngiye ubwo sinanasinzira, ubu sinkigoheka. Have nosia. Tutambira nk'umupasitoro uvuye hano. Oya njye ntandukanye na ba bandi, ushaka wanyumva ni ukuri. Nabibwiga n'iki? Gira hino disi we. Se wakigiye hino. Wapi, ikintu ushaka wagize kumbwira ngo urankunda, abankunda bambwira ko bankunda ni benshi. Basi kuri ishuro ngenda bikubwiye nzagukunda, ngiye nzana kugera ni Roma kwa papa, reka mubwire nzagukunda paka u Rwanda rutwaye igikombe cy'isi. Rwari ibirenze ibyo mukobwa. Umva rero mukobwa, njyewe ubu ntanagukunda, narazakujyana no mu ijuru nkagutuza mu ijuru, ubundi ibindi byose bikazizana nyuma tugatubana n'Uwiteka mu mahoro. Mu ijuru se ubundi ko nari kuzajya atari wowe unjyanye. Nyamara wemeye nkagukunda, njyewe ibintu byose nabiguha unkunze najya nkusohokana. Nta kintu mbuze uza kumbwira ngo ibintu byose wabima. Nakujyana no kwahira no kuragira no gusenga. No. Gusa kwahira ni ikintu wajya gutereta umuntu umubwira, noneho guhinga. Wawe usikumbere nk'umupasitoro uvuye hano. Oya nari nibagiwe nkababwire n'ibindi. Noneho I love you. Mva musore mbona nuze kunesha umutwe. I TikTok. I miss you. Nawakurenganya. Ngenda nagukunda muko. Nukuri nagukunze byumve. No kuzumbwira ngo tuzajya ujyana no ku mazi. Nzakujyana no muri hoteli, nzagutembereza no muri Giseke. Nkubwire n'ibindi nari nibakiye, nzakujyana no muri Nyabarongo, nzagutembereza no mu Gisuma, aho hose ni ku Gisenyi. Aho ni nko ku Gisenyi n'ubundi. Nta kintu uzabura, nzakugura amasambusa, amabenya, ibintu byose. Reka nkubwire n'ibindi rero umukobwa bizatuma unkunda, njye nandikira ukumbwira byo byatuma nkukunda, rukumva. Ngira ibintu ufite gahunda byo kumbwira ngo uzajyana ngo muri Giseke ngo muri Gisuma, byose ni ibiki? I miss you basi njye ndanagukunda, sibyo? Byihanganira ubyumve, bibaye ngombwa nanagutera ivi nuko nibagiye n'intuzi. Basi ndagukunda, sibyo? Ntuze wenyumve. Watse kunesha umutwe, basi gendere abanesha umutwe nibabuze muti nkaho maze iki? Uri kumbwira umva re gahunda bifite. Nibazaga yuko nje gutereta umukobwa none ndebera ibi nari nkora n'ukuri kw'Imana. Umva rero umukobwa mwiza, njye narakwikundiye, nzahorana nagukunda, reka nkubwire. Njye nunyemera ukankunda, nzanakugura n'umureke. Nzakugura n'ipantaro ya 705 n'urusurubeti uzaza urarana n'ijoro. Basi ndagukunda, sibyo? Nyihanganira inyuma. Mbese gato navuze iby'inyanja ndakwihorera. Uvuze n'iby'amapantaro ndakwihorera. Njyewe n'ikimenyimenyi nzi n'inyanja. Abayisiraheli bambutse ndayizi. Kuko buranda umuntu wa theological abizi. Umuntu rwose ukomeye, umuntu uhambaye baranze. Ako se musore. Mva musore, napita sifite Imana. Ariko sisa ugize ngo nararaburijwe muri iyi minsi nayikoresha iki? Have nosia. Urabona nabuze amashashi n'imishumi nta rwo nabona ni. Umva nta Pridas ufite se? Bazibanyisha umupira se? Pridas baraziteka. Uno se murakundana. Cyane. Wigirirwa ushidikanya turakundana ahubwo byarangiye. Baba we. None se ko mbizi kari ikiraya nutayikundira umva ati we ya Pridas anyereshye. Buragiye nkujana ngiye burambikoreze na Pridas mbanyifite ariko unagira. Genda nazo mbazifite. Cye mbazifite. Nimba ari izo nanjye zo kubanga umupira ndazifite, narawubanze wa Pridas nejo nari nkufite rwara nawe ukinnye ku muhanda. Urimo satani. Uyu nguyu n'ubundi. Mwese ko numva mufite amagambo murashaka iki? Ndashaka. Nyine urabona ngiye ubundi muri makenya. Siko baje kugutora ngo wateye umukobwa inda. Byanyu bigenze gute? Reka si ubwo watinda ukoresha Pridas. Ntabwo bishoboka. Ubwo watinda ukoresha Pridas urumva byashoboka. Ikimenyimenyi ugenda umupasiteri, ibintu bya Pridas mbizobereyemo. Ntabwo yacika. Reka ariko wewe ukuregera uramutse ubyemeye. Nahita nkujyana nyine n'ahantu heza. Urabona uyu nguyu ntagaze no ku Gisenyi kandi narate. Bebe arakubeshya. Reka wabwire Bebe igihe umuntu arakwikundiye, uyu nguyu nimba aza kubeshya ibyo simbizi. Mfite Pridas zo kubanga umupira enye. Bite naho duhinga imyumbati baby ngiye wakizira tukanibanira ngiye nanakwikunda. Uzi ko mfite ikigo cy'abakobwa mfite ikigo cy'abakobwa babiri. Wanyumva? Oya nibeshye ariko ukeneye kukumva hafi yanjye uko urimo uravuga make. Ariko nkururuga. Mwese nta numwe nshaka kunesha umutwe. Buri wese najya hagiye mu ndege. Ariko ubu koko njye niyakiri nimero inongegereza izi nyitwarira umukobwa. Wateye inda. Ubu njye nake nimero inongegereza izi ntwara umukobwa. Genda witesha abantu umutwe my friend. Bwafata ino telefone basi ujyane. Njyewe mfata ino telefone ujyane. Njye nabuze telefone. Ndakubwira ngo njye irakubwiye ko nabuze telefone. Ntabwo nayibuze. Ako mana ariko ubwo si ubugabo ariko ubwo si ubugabo. Mwaretse kunsakuriza buri umwe wese akajya agiye mukandika muri kunshaka iyi. Baby nahanje. Kandi niwe warunzanye. Uzanywe n'iki? Ariko disi gafite n'utuzuru twiza we. Ariko waje ukunda umuntu nakubwiye ngo gabanya amagambo ugende umukobwa wateye inda. Se waretse kandi nta mupasiteri utera inda. Ishwi utazantera n'umwako. Nta mupasiteri utera inda ahubwo warayobye niba ahubwo nyine baby nyine ngiye nkira n'akanimero buriya ngiye rero umaye n'akanimero nk'akajyana. Jewe buriya nanakuvugana mfite n'amayinite reka amara ukwezi. Ifite amayinite amara ukwezi rwose jewe. Shobisi itesha mutwe. Ariko nk'isi nzigira twakwigenza. Reka tunanivumba. Wamutereka. Ubundi waruje utereta uvuga ngo iki ubwo ngubwo. Ndabizi ko ndi bukubitwe uno munsi. Genda taha iwanyu. Ubwo ku cyana wanyemezaho. Nkubure sha. Ubushe bwari bwanyishe. Uzirwane ugenda. Bibaho ariko ushaka iki? Genda naragukunze baby. Nicyo cyatumye nguma aha ngaha. Yankunda uko wankunze ni nk'ukundi yankunda. Baby nyumva umutima wanjye wose warawutwaye ubu ngubu nsigaye ngenda meze ndi ikiwerewere ugize neza baby wankunda rwose nawe tukamerana neza. Ndagukunze ngaho igenda. Baby basi nyambira nibyo binyereka yuko ngiye dukundana nzaza muranza no kukureba buri munsi sinzongera no kujya kwahira nzaza kukureba. Nagukunze ngaho igenda. Hari ikindi? Basi nyambira umobere ndahita menya ko wankunda. Ihangane. Bema ngaho nsezera nkuko nsubuza uko wari wabikoze basi baby. Tubatse kunesha umutwe sinagukunze urashaka iki? Se wanyihangane kanje make. Ni urukundo ruri kugeza nanjye sinjewe banza none ari na satani yangiye. Baby ndakubona sinyisinzira. Ari kumwe n'upasiteri umubwira akagusengera satani kakuvamo. Ni pasiteri nyabaki koko. Ariko nawe koko ariko nanavuze ndibagirwa ubundi wirwa nde? Uyu we nzamushoboza iki? Nuze naramwigondeye nuze na Kararisa ndababwira bakumva. Oya nari ndimo mvuga nyine wasanga ari we nari narayobeyeho ariko ni we nakunze pe ni wowe nukuri kw'Imana. Ni we basi nkunda wenyine. Nrinze kungora nakubwiye ko nagukunze kunshaka iki wakigendeye. Hari umuntu ndinzereka ko dusaba tunari kumwe kamera. Ngaho bayi mwirirwe. Gusa ndacyagukunda. Nukuri pe ndagukunda.